Nyamuneka. Nayaguhaye, nasanze wayihaye. 200 bibananiye. Umva, batoneke, nagiye kureba papi mfite ya glass y'amarura, umva yarabinyuriye na n'ubu. Mwari mwambwiye ngo mwagiye kureba wa mutipe bari bafunguye. Utamubwiye nabi, ngaho igaragaza ko atakubwiye nabi, Miki. Kandi. Ubu umuntu hano, Miki, utakubwiye nabi niyigaragaze, niyivane mu bantu Yigaragaze. bakubwiye Nimba nabi. nabeshye, ahita aguhe manigani cyangwa Ako se uyu muyuzi utagira na level niwe uri kuvuga ngo bamubwiye nabi. Ese kiri ari kuri level ya kangahe? Ibyo se ni ibiki? Gira amabireke wowe. Kiri Niwigumira. ari kuri level ya 15. Yarasinziriye, ariko nta nkande wenda ikanguke. Ibyo se bimaze Agukanda iki? Agukanda iki, Pazo? Ntacyo, gushaka ibyo unserereza, ndakwiyamye. Ndarengana. We, abantu mu nkorera calculatrice sha, ariya mafaranga aravamo angahe? Ngiye noneho ngiye bari kumforowinga gusa, ibiri kumforowinga ni ibihungu, nta nubwo bibona ko ari njye ingaragu iri kuri iyi live. Mukarikire, bino bitanu biravamo angahe? Reka banze yishyirireho agacyayi. Ego ko chéri wanjye Maureen, thank you so much, Maureen. Ngo 86. Oya sha, oya sha, byabireke sha. Maze baravamo angahe? Gra bimeze bite shu? Ye, sindabikuza kuva naza. Gusa aho ngaho arimo. Harimo hano tu w'icyenda magana Mu atanu. bantu 217. Ntabwo haburamo nka 90 cyangwa 80. Bakujije 100. Ntabwo Ah, yes. baguye. Ngo ni 94. Nabibonye hagati ya 90 na 80. Ari mwuzuze 100. Serious? Mwuzuze 100. Age abana kukubwira ababizi. Ndatabura mu 30,000, si 30%. Hajya ngo 30 urabimpa. Oya, 30 nzajya kuya, nzahita nkora akavidewo ejo ndi guhereza abantu amafaranga. None se Nzayikorera he ko nzaze ngo ndi mu wazaherera hano iwanjye, nanjye nkafataho ko n'igihumbi ntacyakira? Irawe buyagwije. Njye ngize amatsiko yo kumenya n'umujanvi. Uwo mujambi yarenze ahubwo ukwiye umumena ngahise aba 189. Eh? Haze muri seri. Shaka umuntu ufite PayPal rwose ahita kubikuriza, biroroshye. Umva, ubwire aguhe umuntu ukubikuriza ntibagukate n'100. Nimba ari 300 babikora, shakira ndakubwiza uko wakura hano ngo 100,000. Yahembwe. Wabibonye? Janvier. Janvier, uri uwahe kweli? Ntabwo turi kutubona. Wasanga aya mafaranga arajyana abantu ikuzimu. Gira akaba amaze 10,000. gukatisha. Koko bana. Janvier, ariko aya mafaranga agiye niba ajyana abantu ikuzimu, Janvier yanjyeho. Janvier. Thank you so much, Maureen. Nanjye urabona ko chéri wanjye angejeje mu 100 muri aho ngaho. Baparenga amarura. 900,000. Bino biri kubeshya, bino byana. Batoni yabaye. Mu 10,000. Ngo 1,000,000. Uretse batubwire ngo bayangaye, batoreka nibatubwire. Yaba ari umuco wo kubeshya. Biri kubeshya, biri kubeshya. Ngo 1,890,000. Iki gihungu bita White mu kiboroke kiri kubeshya. Reka mbabwize ukuri, ukuntu nasenze ntabwo nabyemera ko misense arayivubika itabyikora. Oya, reka batureka turebere. Ibaze ko ngewe 10K nazigeze ari kuri birthday yanjye nabwo. Sha, umuntu nase turamenya wa seri yari Imana. 140 si turabyizera. Baza bakora bangahe? Namvi wakwanditse. Ntabwo ngewe ndabikuza kuri TikTok, ndongera nkabitangamo gift ngewe. Gusa turuwasa hano zirimo kira. Rwasa. Oya, turabasa n'inuza. Ni iki? Iyo baguhaye rayo nini bwo ubona amadolari 300, turabasa se. Mbese byahereye, ndi kuvuga 300,000 mu manyarwanda. Aya ntabwo mbyizeye. Iki kibazo iki abaza baducira cyo mujye muhita mubamanura. Ariko Brina ashobora kuba atabeshya, 80, yego rata. 80 yaba ari make. Ako se wari wabikuza, Miki, wambabaye. Uretse kiriya cyari kibuze. Ese nikiyikuye. aka ni agahikuza. Ese wapinze nimero yanjye? Ngeze kuno bapininga, ndabizi. Ah, yagara. Uyu muntu bita Linka nawe ari kutubeshya. Janvier aracyagutamo. Nanone. Araguhereza se? Sote none washizeho agakimana ya. Batari gutanga ubunyara barasa nyara hasi. Ndikumva. Atanze agace ni 106. Ubu ni y'amadolari. Urumva 145, 150. Ivana n'aho bavunjiye ariko. Uri kumva ariko. Ni 100. Abandi bose ibihungu bya mforowinze niba ari ibitinganyi. Mbese hano akari hano. Ndi kubaza. Abo bashimye ajya amaze kugira abantu ba followers bangahe kuri Insta, kuri TikTok? Njye ikintu kimbabaza, mforowingwa n'abahungu kurusha abakobwa. None niyo mpamvu wimana agahinda. Hasi. Irandenganya. Ariko ngo nyiri hasi. Sawa, ubwa Kiramani bamuha miliyoni 3 zagezemo z'amafaranga. Arataje. Saa 6 zageze, bambwiye ko saa 6 zijya zirenga. Indatashye. Nyiribyondo aratashye. Amatelefone y'abatantine ariko bazajya bitabira. Batubwiye ko atajya arenza saa 6. Amahoro narizanye, sinari mugoye gituma. Uramusatse. Ni direct. Direct. Niko banyita. Dore kiriya gift bamuha. Aka. Ayo esase y'umunsi. Bangahe? Ayo esase y'umunsi umwe nta kintu kirimo. Kandi batuneka tugenda 150. 150, ahubwo mureke kubabeshya, ahubwo icyo cyaba tureke duhure muri expo cyasinze. Ah, we ngo? Wangweke. Wambenye ngo nawe. Ariko se mwana. Kaduciye intege ze. Oya bro, Abandi bantu. Ayo mafaranga ni angahe? Ayo mafaranga 10,000 by'amakoyini. Kiramani ejo amafaranga ashobora kuza abona y'amadolari y'umugere ni amadolari 32. Arabeshye gusa, barakubara yakatura. Wenda urabonamo nk'amadolari 60, 80 hafi aho. Nuza kuyabonamo uzaze nzaguhana. Erega man, umuntu wawe iyo baguhaye umapateti wawe wa TikTok. None se Kira kahise yiheba mwana? Nase kurizwa n'ikimwana. Oya, ayo bamuhaye niyo twaba. Wagira ngo ni Ayo bucyure niyo tutanga. Wagira ngo yafashe loan. Muri aba bagome mwe mwamaze kuvuga umutwe ko muzafata. No, Kirama, Kirama, Kira. Ngo Kiramane. Yo. Ayo twakubwiye niyo, ahubwo ayo uri bucyure niyo tutazi ngo araba angana gute, kuko barayagabagabanya. Usanga agiye gusa bafasha abantu turebe. Aba bana bakeneye amakayi. Aba bakeneye amakayi yo gukoresha iki? Ese amakuru yakoreshwa? Yo kwiga. Ah, gavuye muri utanywa ku gacupa muri expo. Ese ukoze amahane ko yize byamumariye iki? Yabashije kwigurira amarura. Eee, akayo marura. Inde? Aya marura ataguhagamira. Sha papi, sinzamukira pe. Aga igishemi kigupininga namba yanjye cyangwa Araje ahita ayipininga. N'abadafite. Agiye gukuramo inkweto, njye sinzi ukuntu babipininga. Nsigaye nkora nkatinya kuzamuka kubera amarura. Ndetse amarura arasebetse katire. Baza ari no kuri momo bashiriyeho. Washizeho iyanjye ko nayo yabyakira kiyanye. Hari abana urabona amakaye murabizi kuko ari ababyeyi n'ubu abona amakaye atatu yo kugurira umwana. Buri kaye zarahenze, ikaye ngo isigaye igura muri 600. 750. 750. Naho mbwira umubyeyi uri bubashe kubona amakayi 10, si 7500? Hari umubyeyi ibyo 7500, papa, aba yanabibuze ngo yongereho ayishyure inzu y'10,000 bamo. Amakaye 10 ngo ni bingahe? 7500. 500. Aretse nkagurira ababyeyi babiri. 15. Umugereye amakaye tuzayatanga kabisa ku mugaragaro. Okay, ngenda gurira, ni amakaye 10 wavuze. Amakaye 10 ni 7500, ubwo ababyeyi babiri na bitanu. Iravuga nimero yawe, 0782. 8157 29 824 dore ngiyi. 757 byandike. 07857. Ni pininga ya dore ngiyi. Turi kwipininga. Ntabwo wapininga ngo bikunde, mwana. 07857. 29 824. 8 2. 24. Mazina ni Tufunga comment, tufunga comment. Si oya, ngiyi hejuru ye ntabwo ari kuyibona se? Ntabwo iraza, ntabwo iraza. Ngewe nayishyizemo 0785729824. Oya, funga comment, funga comment, birahita byoroha. Ibyo bintu niyaga wabikora pazo ntundushye. Naze bantu kubona amakaye y'abana. Ngwino bebe. Basigaye. Iyo bavuze gutanga abantu baragenda. Dore ngabo bavuye muri 200 bageze muri mirongo. Abo bategetse n'ubushake bw'umuntu muri we kwicara, uzi kwicara uvuga atari umwana uri kwiga kubera ibihumbi nose ibibazo 7500 byawe, ukaba wicara uvuga atari umwana uri kwiga kubera 7500 byawe. Ntabwo ujya mu kabari se ukabinywera Heineken zingahe? Eshatu? Eshatu zaba zirimo. Hari akabari Heineken iguramo bibiri, ubu ni eshatu, ni enye, ni eshatu n'igice, kandi ubyuka wazinyaye nta n'icyo binamaze. Ahubwo no mu gitondo utabasha kujya gushaka andi mafaranga. Ariko uzi kwicara uvuga atari abapeti bari kwiga. Mwongera kwandika n'amabara wa baninga. Ari.